Mpande zose zisi zigiye zitandukanye ahoherereye hose umve ngo tugwaye ikaze mu kiganiro Sports Zone kibaya kiri kuri BTN kuva ku isaha isa 7 kugera ku isaha isa 7:55 ni ikiganiro kiba buri wa mbere kugera kwa gatanu kuva ku izo sana kubwiye no kwa gatandatu kuva ku isaha isa 3 kugera ku isaha y'isa 5 nagomba nigiye nyine ka interesaje mu ndikwana mugenzi wanje Mihigo Sadamu uko muri kubibona mu mashati y'umukara Sadamu meze ute meze sawa cyane biragenda ibintu ni neza kabisa wakane se utegura ijuma wita wakane winyota attention tano wakane utegura ijuma eh byose cyane ni wakane utegura byinshi wakane utegura wa gatanu wakane utegura tugura weekend utegura weekend wakane utegura ijuro amajoro abiri abanziriza umwaka mushya uyu ni wakane wanyuma uyu mwaka uyu mwaka wanyuma w'umwaka ni wakane wanyuma w'uyu mwaka Na undi wakano zongera kubaho. Uyu mwaka umwaka w'ano ubere ugiye kubera karusho. Nuko aya nagaribye niba ngo nuko uzarangizanya nuko umunsi w'icyumweru. Nagaribye. Oya nagaribye. Aho gutani ko bizabimeze. Utani ko bizabimeze. Yesu gura mwumve ko tubaye kazi kandi mwumve kumva yuko tumeze neza cyane. Gusa nabo turaza turi twenyine muri kino kigana ngo turaza kuba turi kumwe na n'abateraho ngo bagiye batandukanye barimo Gorilla Games ndetse barimo na J Sana. Gura amafaranga 200 mbona ubona utana ipfundo ibanza utayishaka kugira abantu nyibereke batazajya bagira ngo hari ibindi dushyira muri rone irafunze neza utazajya ngo ngiye nayifunguye hari abantu bavuga ngo urabona ngo nago ngo bari ngari ngo mwashyizemo nibindi bintu do irafunze neza irafunze bari kuyibona gutya rwose mari irafunze do nta hantu namwitoboye sindayifunze irafunze kabisa eh ubwo rero gura amafaranga 200 ushobora kwitsindira ingiye duhamagare uyitsindire ngiye mite nyigu ku mirongo ya telefone do rwose hano Ngiye hano telefone muze guhamagara ku mugani ni ibibazo bibiri. Uyitsindaza kuza kubifata. Eh? Cyangwa duhe na nimero tumugurire yo ji. Yewe rwose uyitsindira. Ambwire rwose. Ubwo turi kumwe n'abafatanye kuba bagiye batandukanye n'umundi muntu uze kugenda muri kumva mu kiganiro cyatse muri buze gukurikira turi buze kubana iki kiganiro ariko rero nubundi mu makuru y'imikino yacu turi buze kugenda tuganiraho uburyo bw'incamake turaza guhera mu kipe ya Rayon Sports mu Nzove rero hajyanye kugenda habirira nk'ibisanzwe nubundi mu isoko ry'igura n'igurisha bagenda baduha ibirori cyangwa se amakuru agiye atandukanye Eritse Ruvumbura yamaze kugenda i Kigali ku mugoroba isaha isa 12 aje kumara icyo ariko byanze bikunze aje mu ikipe ya Rayon Sports nk'uko tumaze iminsi turimo turabivuga hanyuma rero cyaje kumara icyo turi buze kugenda tuganiraho turava ngaho twerekeze mu magare ubu ngubu no berekeje i Nyanza berekeje i Nyanza rero niho ubu ngubu bagiye kujya muri muri Nyanza Royal Race niho berekeje ngo turaza kuvanga rero twerekeze ku mugabane wa Afrika ikipe y'igihugu y'abagande nabonye abagenda bigisha indirimbo igihugu nuvuga ngo bashyizeho gahunda uvuga ngo hari abakinnyi akenshi usanga muri ekipe nasiyonali iyo hari kuririmba indirimbo yose igihugu bo ubu bona bari bacecetse hari abatayiriri nuvuga ngo mu myitozo bakora n'umwitozo wo kuririmba indirimbo yose igihugu ubwumva ko rero byose turaza kugenda tubiganiraho ndetse no ku mugabane w'u Burayi hari shampiyona zigiye zitandukanye uno munsi araza gukinwa La Liga uno munsi araza gukinwa Ligue 1 ndetse yanaba ku mugoroba ndetse na Premier League ku mugoroba umukino wabo wa ku munsi wa Boxing Day bagenda bakina imikino igiye itandukanye nimugoroba nibwo habaga umukino umwe rukumbi ikipe ya Manchester City na Erling Braut Haaland baza kwitwara neza rero n'ubundi byose bituma bakomeza kuguma ku mwanya wa kabiri urutonde rw'agateganyo rwa shampiyona n'andi makuru agiye atandukanye Gakpo muri Liverpool Verratti yongera amasezerano amakuru menshi agiye atandukanye ndetse no muri NBA hagiye haba gashya muri NBA haba gashya haragiye match de Toronto Orlando Magic bakinnyi barwanye haza ko nari maze iminsi ntabona icyo bita umukinnyi akaba rejected agahita kurwa mu mukino direct nayo nari kwa kubibona cyane muri basket ubwo rero byose bazo kugenda tubiganaho gatanu kuri gatanu hamwe n'abafatanye kuri bagiye batandukanye barimo Gorilla Games cyane Gorilla Games hamwe na gahunda ya bet gahunda ya bet byirida kabisa mu kanya meze mbona bet byirida ni gahunda ushobora kuba wafata amafaranga 100 ukashyira kuri konti yawe ya Gorilla Games ukaba wabettinga match ukabettinga uburyo butandukanye cyangwa se ugashyiraho ubusiyo zitandukanye hajyaho mu kinyarwanda ugiye uvuga ngo ni amahitamo atandukanye ubwo rero aho iyo ufashe tuvuga ni match imwe ukayishyira amahitamo atandukanye bigufasha kongera izo odds kugenda ziyongera ubwo rero niba utariyandikisha kanda akanyenyeri 8:78 akadirishya cyangwa uce kuri www.playgorillagames.com hanyuma bigende neza cyane hanyuma nko ngubu kuri match ya nko muri La Liga bamaze gusohora odds za match za La Liga match ya Real Betis na Atletico Club
bamaze gusohora odds bamaze gusohora kunganya ni 3.75 gutsinda kwa Real Betis ni 287 Atletico Bilbao ni 2.38 2.36 sorry muri ligue Olympique de Marseille na Toulouse barakina mukanya kabisa ku isa isa 11 gutsinda kwa Marseille ni lazima aka imache munakubise odro ni ya hekenya abantu imache ya Betis ya Toulouse na Marseille abwo washiraho nuzi Marseille gutera umuntu Marseille iratsinda Olympique de Marseille kubera 1.53 Toulouse gatandatu kunganya ni 5 bakira basaye ne zijoro ariko mukanya kabisa aho ngaho hariya kabisa kwa bashaka ko bashobora dira aba kwa Marseille abakunzi b'umupira w'amaguru ndetse n'abakunzi bagorera muri rusange nakambaye shobora dira yuko Marseille iratsinda Olympique de Marseille ngo ngo mu buryo bwa Bet Builder bashira ko Olympique de Marseille itsinda ndetse urashyireho over ya kabiri n'igice eh kora ko mu kintu biteguye biri kuzamura ebana kabisa ubwo nuko nko turi kumwe na Gorilla Games Gorilla Games arogira ko abari munsi imyaka 18 ntibemewe ubwo rero ukamenya ko kandi Gorilla Games niyo company ya mbere ushobora ku betting utageze ku shop utageze kuri shop yego ni kuri website yabo y3 play Gorilla Games akadomo com yes ibintu bikagenda neza cyane ugatangira ukarya ubwatsi ukaryisi weekend ukanjira mu meze neza cyane hanyuma Nagari ko turi kumwe na Gorilla Games ngo twavugaga no mundi turi kumwe na Jia Sana ni jigo na amafaranga amazi Jia Sana mu gakoko iri mu bwoko bune Jia Sana mu gakoko mu bwoko bune hari butatu twayorekera tuvuga hari icunga hari ya pome hari ya mango none zo barazifashe bazishira mu gakombe kamwe bongeramo strawberry cyangwa se inyeri iba ikayita ibaji ya kane category donc itibaji donc ubundi bwoko bwa kane bwa Jia Sana ubwo rero mu muyegere muyinywe nk'iyi mfite hano urabona ko iyo ni umwemwe iyi ngi yakoze ku itariki manufacturing date itariki 10 z'ukwa 10 uyu mwaka turimo izaba expired itariki 9 z'ukwa 10 umwaka utaha ngo ingi ishobora kuyibika rwose ngo guterekanya ibike ndebe kizaba nk'umuvinyo urumva ubwo rero urumva ko rero bose nafatanye ko bagiye dutanu bagiye batandukanye turi kumwe ariko n'ubundi imbere yuko tuzatubabwira no mu buryo burambuye bw'amakuru y'imikino twagiye tubabwira mu ncamake reka twebwe dukurikire ubutumwa bwa Intracofit ndetse dukurikire n'ubutumwa bwa Sofarite twe tubagaruka mu kanya turi mu kiganiro Sport Zone Super Flesh bakuzana ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Sofalite Business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyama hotel na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera Sofalite Business irakwere ku busirimu bukwiye wawe baraguha urugi rubaje mu rubaho butagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba no murimbo bikaguhesha ishema mu bandi Sofalite Business ni ku kinamba ku karompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Sofalite Business World of Furniture Yes bwo rero mwumva ko twe tumaze kugaruka nimba ushaka igikoresho cyiza ni muri Sofalite kabisa intebe nk'izi ngizi cyo muri salon ameza intebe mu biro ni iki niki ibitanda mbese mu nzu yawe kugira ngo inzu yemere neza ugane Sofalite kabisa nugana Sofalite nano yepfo gukina mbere kugira ngo ni kinamba rwose ntago ari kuri samuka kabisa cyangwa umana kuva hanyuma rero nimba ushaka igirimo umuhondo wa muhondo wa muhondo ni Intracofit Intracofit ke eh ubwo rero ejo cyazigi ejo nagiye gukora teste nguri cyo bita umuriro special urumutara mu nza kujyana urikora hano hafi namwemeshye nubango numutara amafite morale ya danger yambaye neza ano nahana korera afite ama mashini ibiki byose najye namubwira ndashaka unkorere amagi meza y'inkoko za Intracofit yanyemeje meza kabisa nubango ubundi kugira ikintu kizabwira ko ibyo byoshye ntabwo bihaga
uvuga ati nkomeze uhaga mu ndi ku mukanwa eh uba wumva nyine ugifite kanwa ka novera so bwo rero abantu mushaka amage ni mu muhondo mwiza abantu ushaka kurya umureti mwiza muri imisi hano n'ubunani inkoko ni ufite inkoko za cyangwa se ari umuturanyi ufite inkoko ubwire agure intracofeeds gikorwa n'uruganda rwitwa super fresh ugire neza cyane ubwo rero mugende mu inkoko muzihate muzicucagire ikirungo muzivundire intracofeeds urebe ko ibintu bitazagenda neza cyane ku munsi wejo ku isaha y'isaa 12 nibwo yarasesekaye i Kigali ku kibuga cy'i Kanombe aho yaravuye n'ubundi Kinshasa n'umukino undaciye mu kipe ya Respondents n'akina ikipe igihugu ya Congo benshi bamenye muri Cani ubwo bakinaga Cani 2016 ariko bakayikina mu Rwanda ndetse bakaza no gutwara iki gikombe ni Eritier Ruvumbu niwe mukinnyi rero wageze mu Rwanda yakiriwe n'abareyo benshi bagiye batandukanye niyo mpamvu turimo turabwira yuko yaje muri Rayon Sports ariko gahunda za Rayon Sports yajemo nturamenye ngo nizi gusa gahunda twe tuzi nuko aje gusinya mezi 3 mu kipe ya Rayon Sports aya niko bimeze agomba gusinya 5 turaza kumva byivugira avuga ati giyenje muri Rayon ndasinya igice cy'umwaka ati cyo saraza kubisobanura amagambo arambuye ça fait 6 mois urumva ko akoresha igifaransa birumvikana ne manjamati cicima imana vuga ati reka nkwakire no byose n'ubwo kubisobanura vuga ati abonesemo nako uyu mukinyi ari umukinyi w'abafana Afaba mwizanize kuko niba amatice ari umwakira kandi ari coordinateur wa fan club urumva akaba atari umuvugizi wa Rayon akaba na usobanura ibya Ruvumbu nta kintu umva Ruvumbu ntaje nibyo nakiye ni umukinyi w'abafana wa muntu kuko nta mundi sa aba president ba ariko president yaje nyuma mpamvu bano baje abare bari mu nama abayobozi ne ko rusange yari yateranye yabareyo bamumusangishije yo eh Nacyo katureko nduzaza numundi ariko nacyo kuko maticire nta kintu cyari yatazi numwe hari kibazo kimwe nagize cy'amatsiko nabantu bahamagara kuri telefone nge nayibabwiye bahamagara rwose ikibazo nagize cy'amatsiko uyu Ruvumbu ni umucunguzi wa Rayon wa Rayon Sports birashoboka cyane kimwe nuko bidashoboka kuri nimero zacu mugomba kuza kuduhamagara ni 078 6686 muze kudomagamo duhi bitekerezo mwereza n'ama message mutubwire ese koko birashoboka ko Ruvumbu ariwe muntu ushaka kuza kubacungura icyo gikombe mu buraho gato ngo mugitware mukagitwara cyangwa byari byiza tumara kubanza kwirebera abakinnyi bakina batayizamu direct bakina batayizamu ariko bari muri championnat y'u Rwanda baraza kutubwira nabo twumva ikintu gahunda zifasha ngewe ku giti cyanjye burya ugiye kwivuga nk'umure yose cyangwa naye ndimo ndumva nigeze kumva radio imwe hano mu Rwanda radio flash ayumvishe barimo baraganira na MD hamwe no muri AS Kigali na Claude ufana bare umukuru w'abafana bare yo barimo baravuga nyine uburyo abanyamahanga ari bo benshi mu ariko nyine wanareba ugahita usanga ko aribo barimo aragenda batanga itandukaniro kubera ko nubireba neza urasanga aribo bafite n'ibitego byinshi nabo tuvuga beza muri za mediane nibo yabaye ivuze ntabwo babeshye katane twumva ariko none umufana twumva umuntu ukuntu bimeze BTN halo BTN halo ngo arimo ariyumva bumuretse gato uri kumva reka tube tumuretse uraza ko imyanya wabo ndetse wagenda wereza n'ubutumwa bugufi kwebwe ngewe bavuga bati abanyamahanga yego kuko nibyo bakwiye kuza ariko urundi ugasanga kuko nimba baba abanyamahanga baba baza bafite ibitego byinshi mu ekipe yabo baba hari yego ariko koko ugasanga numwe cyane ya kipe yaguza abanyamahanga 6-78 ugasanga umwe ni wenyine uri gutsinda ibitego byinshi cyangwa se n'uri kwitwara neza iyo babe benshi baba babiri cyangwa batatu babiri bari muri mukura ni akuki bari muri batatu bari muri mukura ni akuki ni Mutiaba ni Safeguard yego abandi bose kare ugasanga ni hatari wajya muri Kiyovu ugasanga ubwo impamvu nshaka kwivuga ndaza kwivuga nyuma wajya muri Kiyovu ugasanga ni Abedini Picu na Sekisambo wenda mo gake sibyo sorry hanyuma wajya muri Rayon Sports wavuga nde uri kwitwara neza se n'imbirizi nabonana nabonana eh bonyine sibyo Ndi sport ifite abanyamahanga turi munsi y'icumi sibyo yego yego nurangiza uhita ugenda ujye muri za Kigali umunyamahanga uri kwitwara neza numwe ica barara wenyine
na Juma Lawrence pamva mushiramo numutozo wamuguza kandi nakiri gwice muri Mediane hano niyo nzu na Karisa na Mugeni na Sefu umwe muri bakinanye namo nacyo yaba ari kwica ngiye nkavuga ati uyu ruvumbu abantu bazanye ntibishobora kuzaba ikibazo nkwazanye Kamara cyo ni cyambere bakazakubita inkoni zingana bakavuga ati bakavuga ati Kamara kwa kunavuga ati Kamara ikinye neza Kamara yaduheshe championat tsinda mukuri bitego bibiri Kamara mbese yabaye Kamara abaraje nta kintu nimbo barakora n'ubu ngubu nta nimikino kina ayikina gake ni minota mike kina Eritier Ruvumbu numukinyi muri sport yajemo ikinye neza pe ako twibuke neza ko yakinye imikino itarenze 15 kinye imikino ibarika akinye imikino 15 n'ubu ngwaje gukina 15 sibyo yego ni igikombe cy'amahoro ese koko umuntu wazanye Ruvumbu azi exercice physique ziwe ko zimeze condition physique ese azi aho yarari nimba ko arimo arakora imyitozo irindividuelle ku giti ko ari kipe yarafite so far sibyo na kipe yarafite ese koko uyu Ruvumbu muzanye ntashobora kuzankwanya manga baza mu Rwanda ese ubundi ni cyo kintu cyatumye ava mu equipe yararimo ntabwo yakinaga hari muri Congo se muri Angola ntabwo yakinaga none se baramubwiye bati tahiri ikindi kibazo ntabwo ashobora kuba nk'abanyamahanga bakina kuri za mvune bo sinzi wakora muri mwagahita aryama sinzi ikindi noneho cya mbere ikindi kiruta ibindi uyu Ruvumbu uyu Ruvumbu ntashobora kuba aje kwica akazoza kabakinyi twabonaga bafite ejo hazaza beza barimo na Haji ndetse kuba yende yaza kubazibira ayo mahirwe yabo se we akaza akajya muri icyo kibuga sibyo nta nakine neza ariko we yareyo nta dakina neza se azagitinda mu rero gakyo abafite iyo umuntu akina kwera performance mufana arabwiye ati twe nta muri muri bench kabiri abafana zamwisabira oya umushyiramo bakamwikuriramo abatoza niba kigoye mushyiremo byange umushyire bench nese Kamara bari hari umuntu ukimurekarama ngo umutoza niba mwashaka n'umuvuga ukimurekarama ikindi iki none cyane menye ngiye kubaza uyu mukini arya itegeko ry'abanyamahanga rivuga ngo uki mu Rwanda ni batanu ariko bakakina batatu ariko hari urundi bari bashyizemo ngo ufite imyaka 29 cyangwa se yabari mukuru akaba amaze gukina ikipe y'igihugu inshuro zingahe yarayikiniye ngo aciye igihe kingana gute bavugaga imyaka 2 ntibise cyane itatu tumva ni rwa ariko si ubwa mbere yijemo shampiyona y'urwanda eh naga rwanda yijemo shampiyona y'urwanda nibyo koko uyu mukinyi rero yewe abari bagende bahamagara baraduha ubutumwa bugufi batubwira se koko Ruvumbu hari icyo aje gukora mwiriwe neza mbakurikiye ndi hano Gisagara mugombwa Ruvumbu imugombwa Ruvumbu azadukorera ibyo dushaka ariko nibazana n'abandi babiri bakorana nawe arajya avuga ati ni Joshua mbakurikiye ndi hano Gisagara nyine umundi mugombwa Ruvumbu azadukorera n'umundi n'ibyari yanditse ati nibazana abandi babiri ngo ngo wanditse ubutumwa bugufi ngo arashaka abandi babiri bameze nkawe ushaka kuzabafasha babiri bameze nkande babiri bameze nka Ruvumbu bari muzamahanga bafite ubwo byanze kuza n'abanyama ariko sa ubwo ikibazo cy'imisi nibaza bakuze nkawe bazi umupira nkawe bameze bate nyine batinyitse batinyitse nyine mu buryo amaso yabariyo amaso yabariyo rega bakinyi batinyitse barahaciye nese mu cyaro tinyitse kurusha Kamara mushinya tinyika kubera iki mukinya tinyika kubera iki uri kuvuga gutinyika mu kibuga gukina umupira nyine umukinye uri kuvuga ngo robotinyitse kurusha Kamara se waratinyitse ni kuvuga yarati akize yari uwakera nyine kandi muri football nese Cristiano ameze ati nicyo kibazo ndimo ndibaza Cristiano ave muri premier league ndimo ndibaza muri football ni kuvuga muri football ntabwo urebe ejo hashize umuntu ni resilita urebe resilita z'umuntu kandi ikindi kintu kugira ngo ujye kugura umukinnyi nibyo nimo bavuga abantu babana babwiraga babaye medi sibyo abakinnyi barimo baragurira abakinnyi b'abanyamahanga barimo baragurirwa n'amayikipe yo mu Rwanda sibyo bo baraza bavuga ati umukinnyi mwiza dore nguyu akwereka medi yabivuze akwereka highlight
ariko urarinda kujya gucungira kuri highlight ubusubungu Cody Gakpo yari banze gutanga highlight muri Liverpool nyine nico kibazo gye ari ku cy'umunyarwanda yemereza highlight nubujiji ntabwo kugura umukinyi akuse ntabwo kugura umukinyi ari kurinda kujya kuri highlight kandi bavugiye byemereye ko mitenye kubyaza ndi kukubaza ubu ngubu ari umuntu n'umugundo ndikubona inkuru ya bavugiye byemereye ko mitenye kubyaza batsinwe ku rugero ndikubona inkuru ya uyu mupeti Enzo Fernandez ni Enzo ni nani Omo muri Argentine. Kaje kujya muri Liverpool. Kina muri Benfica. Urumva? Kaje kujya muri Liverpool. Ah, muze nyine hano amakuru amashya amuriho ubu ngubu. Nukuvuga ntabwo kugura umukinyi. Usibye hano mu Rwanda nyine ni donc ibyo byo kugura abakinyi bisa nkaho ari bishya kuri twebwe. Sinzi impamvu. Yego. Barabwira ngo niba umuntu bita reka duhere urugero kuri uyu mutaramu uyu Cody Gakpo ndetse turaza kumugarukaho. Sibyo? Ubona kugira ngo nimugezeho. Enzo Fernandez. Amakipe ari ku Rwanda. Umwana azwe igikombe. Igikombe cy'umukinyi muto mu gikombe cy'isitwaye neza. Yego. Za Liverpool ziriyo, za Man United ziriyo, za Real ziriyo, amakipe yose ariyo. Nese amakipe yose afite highlights. No kugeza cyangwa bo baba bizi neza nyine ko umukinyi umupira wuzi. Impamvu nge nemera ko ibintu media avuze ari byo. Kamitenye kubwira. Ibintu bya rate babivuze. Nge impamvu nemera ko bizabafasha. Ibintu nemera ko nyine nabyo babivuye makiri kare cyane. Ariko ngibi ngibi yaruvumbu na gari highlights noneho. Ariko se reka nkwereke. Ibyo yakoze. Ubu ngubu kuko ibyo kuza se araza kubikora no munsi. Ikipe izajya kugura umukinyi muri Uganda irindire ngo nazane highlight. Kuva gutega indege ukavana ukajya muri Uganda. Ni minota ingahe? Ubundi se ubundi se kugenda ukara match 5. Ubundi se ni ngombwa umukinyi. Uganda bakina kabiri mu cyumweru. Ubundi se ni ngombwa umukinyi umenye match ze 2 tujya kumugura. Oya. Cyangwa se ni ngombwa umukinyi urebe umenye amakuru. Urebe ngo umukinyi ngo muri yatsinze, murongo ari mu batsinze itego byinshi muri championnat y'u Rwanda, ngo reka tumuguru tare. Reka ngurugero, rwihuse. Ubu ngubu ntabwo ibintu bikiri ibintu bihishe ku buryo ujya kubihiga higa ubu ngubu kwifata ukava hano ukajya mu gihugu cya Tanzania n'urugero uri perezida w'ikipe kuvuga uti turashaka kumwataka ushaka kuza ukavuga uti se uri gushaka no kubaza abanyamakuru kabwa ati giye uyu munsi nkeneye kubaza kanaka ese muri Tanzania ni bande bari gutsinda ese bahagaze gute ese donc agahita ukajyayo ufite abo bantu batatu mu mutwe wawe ukavuga uti reka ndebe uri muri kategori yacu bigendanye n'amafaranga kuko uyu munsi nabo bavuga ngo kwipima kuri nibazonyiza bahaye ibihumbi 30 by'idolari azahembwa 4 kandi wowe uhemba 500 cyangwa 700 iri sufi kugenda ugashaka umukinyi uzajya uhemba miliyoni ariko akazakora akazi karenze miliyoni ukavuga uti reka ngeyo si ugutega indege ukagenda ukamara iminsi itatu ukara match imwe ukareba kujya kureba n'undi ukareba ugahita ubalance ukareka umukinyi ukamuzana fata urugero rwa yanga ijya gusubizayo Haruna kuntu byagenze baragarutse baravuga ati se Haruna yavuye muri Tanzania katujye kureba nuko ahagaze ubu ngubu baraza bare verifiye baravuga nubwo bari bamuzi wumve nubwo bari bamuzi baravuga ati katuze turebe ese ni umuntu ufasha ikipe cyangwa ni umuntu wo gufashwa n'ikipe nibyo ngo ibyo rero mise nkubaza ubu rero ruvumbu rero transfer market y'u Rwanda kuzatangira kutariki izatangira kutariki ya mbere igeze 27 ku cyumweru izatangira champion izatangira kuri tariki 20 uwo ruvumbu wamuzanye agakora n'imyitozo n'abandi ukabona kumusinyisha rero sports izatangira ngira ngo kurenge kuri 5 ni kurenge agakora kubera kuri enye uwo ruvumbu kamusinyisha kuri 15 amaze kubona uko ameze kuko bazakinamo n'amacha amikari byinsiri kubita amacha amikari byirwanze umurenge yewe byo ngiye ndabona kubwira ikindi kintu ndabona kuri ruvumbu sibyo niyo mpamvu nabwiye ni kuki ubuyobozi bwa Rayon president agiye ku kibuga cy'indege wowe ukambwira ngo nukubera inama ngo yari mu nama no kubakiye mu Rwanda ninde mwataka kenesi yazanye muri no champion agahita mwirukana ku munsi wa mbere yazanye atunga ati gende ino gufunga baro bya yamuzaye musinyishije ntabwo yazanye maripangu mukuru we yavanye mukuru wa maripangu ntiyari yamusinyishije ikipe ya Kiyovu Sport ntiyazanye mu Rusiya n'uwa musore muri mari bahita bapfu ese birukana Senegal niyo muri Senegal ese birukana nese nabwingiro nyinshi ikipe ya Gorilla munsi kumunsi ni buri kwirukana no birasubira kwiza none ngo isoko yaryi uburi yaho mita Uganda none se kongira ikintu kimwe sibyo ikipe ya Espoir nagira birukana abanyamahanga rero ni rakubura byinsi nese abakibanyarwanda kwita biruka nuko ibibazi barabaye champion yose giye rero Espoir reka ngira inama itaragakecu ruvumbe simwe bavuze ko muzamusinyisha ku munsi wejo mwe muretse ibyo byiza Mwe muretse championa iragaruka Roventi nta kibirukansa kandi murabizi ko reyo mufite imyanya mike yo kongeramo ni ibiri kubera ko Jean de Dieu aracyabarwaho akadabari 29 ngo ntandiye nduva aramukuyemo kuko ni ibiri hagaravamo kandi baramutanze nabaza 29
Nabo nsani 29 uri kumva ajanze diari. Na kamara mubaze. Boss. Ubwo ni ibiri rero isigaye. Babanze bamureke. Bategereze myito zitangira korera nabandi. Bakinezo maca mikane zishaka zibeshatu cyangwa byiri. Musinyisha mu Marokenze gutyo bazamwe introduise muri retour. Ako na musinyisha direct. Uwamugaruye n'uwundi narabikubwiye ejo uraseka. Uwagaruye kamara n'uwagaruye ruvumbu bazakubitwa izingana. Ruvumbu ndaba nashaka kutazamera nka kamara. Mhm. Ruvumbu azabanza mu kibuga. Sawa nyine. Kano no buryo ruvumbu yaje. Mhm. Nimbe nawe kamara abonaga kwerera nabyibushye wabonaga yuko ruvumbu se baroroshye. Ni ndarese ndari n'umuneze muri champion mwaka washize. Ndi andarese mwaka washize muri champion. Sawa zahura na kiyo zavure. Cyantangaje nuko bavuze no mukiri imyaka 30. Mhm. Kandi kuri Wikipedia bamubarira 28. Byabona nyatari akoma yuko yari 8:30 ako tane twe twamenye ruvumbu ase twe ni twese ni twifite twumva dukomeye akira 26 26 ubwo twamenye muri Kongo muri cyane najya muri fare raba aba naramaze igihe muri tarane naga imyaka 30 niyo gukina umupira rega imyaka gukina umupira 27 31 Iyo ni imyaka ukina umupira w'undi w'abagabo. Reka dukurikira amatici twumve ibyo atubwiye. Reka dukurikira. Wari uhagarariye ikipe? Eh, reka dukurikira amatici wari uhagarariye ikipe n'ubundi waryo gufata ruvumbu twe twumve icyo atubwira turagaruka mu kanya n'umuri tukomeza kugenda tugana mu makuru y'imikino agiye atandukanye. Ruvumbu ni umukinnyi mwiza ukomeye mpuzamahanga kugira ngo murabizi yayo mu Rwanda. Ari umukinnyi mwiza cyane mu gihugu. Amaraso mashyira twifuje kongera mu Rayon Sports. Twagiye tubona rimwe na rimwe yuko hari aho tugomba kongeramo imbaraga kugira ngo dukomeze igikombe cya shampiyona nk'uko yabibabwiye byinshi twarabiganiriye yaba kumwe yaba ku ruhande rwacu niyo mpamvu yaje ngira ngo wenda bindi ejo cyangwa se ejo bundi ubona hageze bwije gahunda nyinshi zitandukanye ziri muri ekipe ariko ni umukinnyi byose bisa nk'aho twabiranize ibyo niyo mpamvu yaje ntabwo ni umukinnyi mpuzamahanga ari ugukurikira uburyo bwiwe yaba ubuzima bw'uko yabagaho ukurikiye ku Instagram twavuganaga kuko Rayon Sports tugira igice cyacu tugira cyo kuba bumvishe ko nabivuze ati ngarutse mu muryango so ni ukuvuga ngo rero tumundi tuguma nubwo dutakaje umukinnyi yabagiye ariko tugumana en contact nawe ku buryo isaha n'isaha hari umukinnyi iyo ari mu bihe byiza tumukeneye dushobora kongera tukaba twamugana ibijyanye na kontra ye n'ibirimo ngira ngo Rayon Sports ifite ubuyobozi bujyanye na kontra we na shampiyona y'amezi atandatu ubushake bwiwe cyangwa se ashobora kuvuga ati wenda n'imyaka ibiri byose biterwa na kontra kuko hari ibyo ngira ngo bahuriye n'ubuyobozi cyane cyane bikuye amasezerano kuko ni umukinnyi mwiza tutakifuza yuko wenda nubwo yaba amezi atandatu cyangwa se umwaka cyangwa se imyaka ibiri byose ngira ngo bijyanye na kontra ubuyobozi buzabitangaza igikombe cya shampiyona nk'uko uri kubibona twongeyemo imbaraga siri abangaba gusa hari n'abandi mu minsi y'abanza ni uburyo bwo kongeramo imbaraga kugira ngo turebe ko twakomeza kugana igikombe cya shampiyona kuko ekipi turi imbere ahisigaye ndetse n'icyombe turusha mu matabaza abiri ntabwo turi ku mwanya wa gatanu ariko ntabwo diferanse y'amanota n'eshanu gusa nkeka yuko imikino itatu n'itanu ya shampiyona ibanza izabanje gusobanura byinshi cyane ko turimo kongeramo imbaraga ziri ku rwego niba dutangiye kuri ruvumu ubwo muribaza namwe izindi nyungu nziza mu kuri cyangwa kuri mwiza nabivuze Eritier Ruvumu ni umukinnyi mwiza mpuzamahanga uko biri kose ku mukinnyi twari dufite harimo ikinyo kigaragara aje kongeramo kuko ntabwo navuga yuko ari ku rwego rwo hejuru so niyo mpamvu twifuje guhita tumubera nk'igice cya kuri shampiyona kugira ngo dukomeze kongera imbaraga mu busatirizi kuko mwagiye mubibona ntabwo dufite ubusatirizi bwatanze byinshi ibyo twasaba kubakije cya shampiyona ntabwo rero kiri temaze irarangiye nibyo nababwiye ntabwo tuzabirangiza ngira ngo wenda mu minsi ibiri cyangwa itatu ubuyobozi buraba ntabwo tugarutse ahangaha cyangwa se byanashoboka umutoza ushobora no kwakira undi muntu uturutse ahangaha ni umukinnyi mwiza waciye muri Rayon Sports isaha n'isaha n'ubundi ushobora kugaruka nk'uko Eritier Ruvumbu agarutse so byose ni ibiganiro kugira ngo ubwo bizaba byarangiye n'ubundi tuzongera tubatumire tugahurire ahangaha tumwakire kugira ngo ni bwo buryo bwiza twifuje gukoramo hari byinshi biba bivugwa muri media ni byiza nta kintu bitwaye ariko twebwe uko bizajya birangira tuzajya tubamenyesha hamwe nk'uko twababwiye tuze turangize
ngo numukinyi wundi bari amazi iminsi bakurikira kuri Instagram ndetse banavugana umunsi ku munsi ndetse bakumva ko ari umukinyi n'umuntu ushaka kuza ko yafasha ikipe ya Rayon Sports. Bivuga bati nubundi se ubuzinda yicumuge. Ubuzinda yicumuge. Bivuze n'ese nago uzi ko inda iteranye ni nk'amagi ya kuvuga iyo yibuze tuvuga wenda uyibuze ahantu iri ukasanga nyine amagi yayo cyangwa se uwo mugi donc amagi y'inda bayita umugi imigi nyine iyo yibuze wica nyine yawe amagi yayo iyi transfer ya Ruvumbu bayita ubuzinda yica umugi ubuzinda yica umugi operation ubuzinda yica umugi kandi ikindi kibikurikira udafite arya nk'umurwayi ako subuno nuko badafite cyane ko batabihaye umwanya bande abayobozi abahize nk'ungu umuneko kandi nge nawe twasise ngo tugasanga umukino n'ubafana kandi munama bavuze ngo batanze miliyoni 20 ngo zo nizo bagiye kujyanye muri ku isoko none se nyine ubwo bavuze Ruvumbu sara bakosti amezi 3 uwa muhanga hari nkaho nge namuhebyire 2 miliyoni nazo yatora na gero sinanazirenze baragaciro ko ku myaka 200 abaciro ko ku myaka 200 bara ku mwaka kwanza ku mwaka ni miliyoni 8 8 atandatu gura muhenye wenda shatu tsura no 8 bwo araruvu nyamara ibi bintu byareyo bizazamo induru zabure bagira amahirwe nyine aze aza performing neza abikirangirire ariko ngiye mu maso yange ngiye uko mbitekereza ngiye nigeze kwicara ndavuga ni Rayon Sports igiye yanjangajaga mu imugaro ndavuga ni Masudi mu mugaro ye nibyo ariko mu mahe kubaka ikipe mu bushobozi bwose bushoboka donc ntago ubushobozi bw'amafaranga mwamuhaye capacity yose nyine muri autorite yose muri muhereje ariko ikipe nanu zayigize amwirukanye ku munsi wa 8 cyo genda byibuka agiye gukina na niba ni Jeunesse avuga ngo azangira ngo muri ribu urumva kandi Masudi ni inshuti yanjye ariko none se urumva kutarashaka kumubuza umugabo yarawubonye nubwo ibyo wavugaga genda mugira inama niyo abizumva narambwiraga ati Rayon Masudi wowe ikipe imeze gutya shaka cumi n'umwakiri kare ukinye match 8 za shampiyona ukinye amikari 12 match zawe 20 utarabona 11 wowe urumva utari kwihiga iyo kipe iribuze kwishobora ngo ya ngo wese ngo atoje sawa rero ariko Ruvumbu icyasabwa ibi bungu rero Rayon Sports ikintu ikeneye Rayon Sports ifite umudefensive umudefensive centrale muzima donc tuvuga ngo niwe undi wese uza niwe uzajya turunaho Samuel Rwari Rutugu arahari Rwari Rutugu se uzarukina n'imikino 15 kandi abataka bamumenye bagiye kujya bamwitiritaho umudefensive ni Samuel bagiye kujya bamwitiritaho uzajya uva muri munsi rwari n'imitima mitima mudefensive mitima sabareba baramwemera ahubwo niba batamwira premiere bafite iki abareba bategereje kumwemera rero azakorana nande hagati azakorana nande ngo kuri access mitima Isaac azakorana na master muri access hanyuma hagati hagati ukiremo mbirizi Ruvumbu yasinye na Ndekwe Ruvumbu agakina imbere yabo ye uzi yo kipe yakubitwa ibitego ku buryo abantu bajya bitwara mu mifuka uzi ko abantu bose uvuze bose bakina ibintu bimwe bose n'abantu bakina bajya imbere reka mbuze gatandatu none Eric se washyize pagushira mereke basi Eric reka kina kumvuna na muvumbuye iriya mvune kina banze yikire yes afite imvune atake adashaka kwikira cyane Eric yarakize Eric ni muzima Eric yarakize wa muntu Eric ntarakira neza genda yima nimba yarakize neza amasaha nakenga gatandatu Eric ajye muri acts sibyo ariko Eric ngenda mushidikanye ifite ibibazo byinshi ahubwo Eric ngenda mushidikanye ifite ibibazo muri squad gutya nyine urareba nyine ukavuga ati sini kana kuri buze kuzira kuko ndiyo iyi phase returu urumva ikeneye ba bakinnyi bakina ku buryo utavuga ngo wenda ngo match none se ngo umunsi ngo byanze ngejo ngo nzaza nandi ngo rero nakora cyo vimeze ariko Rayon Sports nuko tutaje twi Rayon Sports ikeneye kugira ikipe yaba bakinnyi nyine bakina vuga ati ariko Rayon Sports nta utekereza yuko ikipe iri ku mutwe wacu 11 ba Rayon Sports beza yarafite ntago buze kugira reka ngo nk'ikintu kimwe reka ngo nk'ikintu kimwe sibyo uri cyo Rayon Sports ukavunikisha Pichu na Bed na Bed washyiramo ndenda cyo bifite abakinnyi benshi ifite aba Boateng barahari rero Boateng ubishyize muri cya kibuga uyu mukinnyi muri cya kibuga Gigi umushyize gatandatu hamwe na reka njye gupangira Gigi na Frodo uravuze ngo wenda ngo bagize ikibazo Pichu na Abedi Gigi na Frodo wari na Gigi na Frodo wari ku icumi urumva ari nyenzi gaba fist barahari inde
nanahindura system ariko kinaka nakare kabiri nago reka mpite ngurugero rwa hafi umwe muri barabuze kuri Manchester United barakubitwa ah nago abantu bamwe batekereza ko Real Sport umuyobozi bwa Real Sport nge navuga ko ni bwiza pe ariko nago busobanukiye neza Real Sport nyine reyo sibyo reyo ushobora kwibwira umuyobozi bwa Real Sport azi bwagira neza Real Sport umaze mu myaka 5 Yitano se reyobaze rero ni ikipe igomba guhora itsinda rero ni ikipe igomba guhora rugasubira rero ni ikipe igomba guhora ihanganya na APR guca ari mbiyo mbiyo sibyo ariko president wa Rayon Sports uyu munsi rero uyu munsi rero ubuzi mwiza munsi abanyamakuru mugiyazi iki aba ari kuyobora abanyamakuru mwe ari kwibeshyeriyo ngo ruvumbu yaje ngo mubeshye ya ruvumbu na nibeshye bareyo ngo rero ngo ngo jakimutse rero no Rayon Sports ibazi ifite mu bakinyi donc muri squad yayo kuba kuza kwa ruvumbu na gatatu kwijana byakemutse yo kugira ubyemerere. Njye nakubeshye. Izamu ubu ngubu bafite nde? Njye nakubeshye. Ubu ngubu ni munyezamu wa mbere wari. Njye nakubeshye ikintu cy'ambere Rayon Sports, ibintu bya Rayon Sports bifite ibibazo bitatu. Bizatumishaho no kutatwara champion. Urukumva kamite mbikubwira. Rayon ni yo kamite mbikubwira. Icyozo cy'ambere ni ubuyobozi. Ariko ubuyobozi muri bushaka iki? Uretse gato mumbwire impamvu. Njye nago nemeranya n'abavuga. Kamaze mumbwire impamvu. Nese Jean Fidèle azajya mwizamu. Kamaze mumbwire impamvu. Jean Fidèle se? Wabaje ukanyuma mumbwire impamvu. Ni ubavuna. None se gacinya ajyaga mwizamu. Ariko era ikipe nasubuza era ikipe iragira rega nuko abantu dushaka kugira nasubuza tuyobewe za semira mu champions ziri kuza bazimeze zabaga zimeze hariya rero ari rero tuyobewe za AS Roma mu champions ziri ari rero umuyobozi wa Real Madrid bitewe n'uko nazi ikintu kitwa Champions League abagomba kwitwa n'uko 10 rero kugira umenye ubwenge bwo mupira sibyo bwo gisa amakipe ari muri bazinze mbikuye azi kuyobora pe n'umuyobozi ugupanga ikintu ku buryo nta na crise Rayon Sports yagiye ariko naga zi Rayon Sports na France Sports kinye gikombe Rayon Sports Rayon Sports crise naga ariyo ikipe nyitaje muri crise kuko na Barcelona turabizi crise ivuyemo ariko nyine no ariko reka nze mwereke no president we ntagashaka kwiza muri crise reka nze mwereke ha makipe atandukanira wo ruvuga ngo za Real ni iki niki uyu munsi Real abakinyi b'abakongwe bayo bose umukuru afite imyaka 24 umuta afite imyaka 16 ndiri kubigira mu ruhare Chouamen afite 22 ndiri kubigira mu ruhare Bratse Valverde afite 24 ndiri kugira mwereke ko ibintu byo guhora twirukanga muri za Utah ni ugusubira aho waruri ni U ni U na tan nyine ndivuga ngo ni ugusubira aho waruri ubu mu Rwanda nta mupira tugira ku buryo ufata ruvumba agiye kuza akaba ariwe muntu ukemura ufasha reyo kurwana na ba beda akarwana na ba pica akarwana na bangenda na ba ruvumba biterwa ku buyobozi baretse mwereke nyine Rayon Sports biterwa ku buyobozi kuki ubuyobozi bwemera ko ruvumba aza bukemera ko kamaraza bukemera ko ni Bertrand Traoré bukemera ko Guro Saroué afite imvune maranye bukemera ko rwatubyayaza ari mfite reba hano ifite Chouamen ifite Valverde 24 Chouamen 22 avuye mu gikombe cy'isi Valverde mu gikombe cy'isi Rodrigo ari mu gikombe cy'isi Camavinga cy'isi Junior cy'isi Militao cy'isi abo bose bageze muri kimwe cyaka kwema Hendrick nuvuga ngo we ni buri ikipe Hendrick nayo ni mu Brazil iri mu Brazil nuvuga ngo uyu munsi wo niba uri ikipe nka Rayo uzikora ku gitutu cyo gushaka resulta wakemeye ukavuga uti uyu mwaka bariyo reka duhata ushaka umwanya wa gatatu ako gitutu cyo gushaka resulta kirava kurinde buretse nyine ubu ngubu rayo ishatse yakubaka ikipe bafite ntago ari mbi ariko ikipe imaranye imyaka imaranye seze ebyiri ariko wagiye kuzamo uruvumbu wanza kunyumva ibintu bitatu wari kubeshya barayo ngo wari kubeshya barayo ngo ubuyobozi ngo ubwo utubanga ikipe buretse gato nta rugo bwonyine si ubwo bwonyine ikindi cya kabiri kinatuma nubwo ubuyobozi tubuvuga n'abatoza ngo nabo ikindi cya gatatu noneho cyo cyanayishije cyanatumye nimbubizi neza kanabona nimbubizi neza urabyibuka neza cyanatumye ikipe Arsenal igenda ibura za Big Four ibura ibikombe imvune izi ikipe Rayon Sports ifite aha reka nibwire abanyarwanda ko RBC ikubwira ati musore nawe nkumi waba uzi ko urubyiruko ari rwibasiwe cyane na virusi itera sida muri gero niyo mpamvu u Rwanda rwiyemeje kwifatanya n'isi yose gutangiza ubukangurambaga bushingiye ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya sida ku nsanganyamatsiko igira iti urubyiruko rero twirinde rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida erega ubuzima buzira sida ni ishema ryawe ubutumwa bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kandi irabwira ati inzoga siza abato babwira ati rero umunyarwanda akazi niba uganira n'abari munsi y'imyaka 18 babwira uti irinde inzoga ababyeyi n'abarezi babwire ngo inzoga ntirera abagurisha inzoga ndetse n'abazicuruza babwira uti wigurisha inzoga bato abarengeje imyaka 18 banywa inzoga
izimwe mu rugero hanyuma akubwira ko rero kunywa inzoga uri munsi y'imyaka 18 byemewe mu Rwanda guha inzoga uri munsi y'imyaka 18 birahanwa n'itegeko gucuruza inzoga ku batari imyaka 18 birahanwa hanyuma amategeko hano rero abakora ibyo byaha hari itegeko rihana ibuza abantu bakuru guha no kugurisha inzoga umwana utari imyaka 18 hanyuma n'itegeko rihana cyangwa se ribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa ibiyobyabwenge inzoga n'itabi n'ibindi byose byangiza ubuzima hari itegeko rihana abantu basindira mu ruhame cyangwa se kumugaraga hanyuma reka tubanze dukurikira ubutumwa cyangwa tuvuge ku magare reka twirukanire ku igare direct tujye ku igare akirikare cyane tujye mu karere ka Nyanza turave mu karere ka Nyanza tumva ubutumwa bwa Rwanda Form High Tech ndetse na Malaika hanyuma rero mu igare n'ubundi ni igare n'ubundi noneho ryimukiye mu karere ka Nyanza muri gahunda ya Loyalness Nyanza ariko uyu munsi araza kubanza ibirori Birori bizabantu byo kumunsi wewe. Birori bizaba kumunsi wewe. Kumunsi uyu wa gatano kabisa mu karere ka Nyanza ivumbiriza bari tumuka mu mukino wo gusinzira ku magare. Ariho azabiri rushanwa rya Royal Nyanza Royal Race ni isiganwa rije nyuma yaho akarere na Ferwa se bafite amasezerano y'imyaka 3 muri gahunda yo kugereza abaturage igare. Cyo kimwe no kuzamura impano z'abana bakina igare. Guhera jo sambira ara kabisa ivumbiriza bari tumuka hariya mu karere ka Nyanza azaba rero akinwa umukino wa magare kabisa. Ubwo rero nk'imihanda izakoreshwa hari bazagoro ku ngoro y'abami bace ku rwibutso rwa Nyanza kwigira Museum akarere ka Nyanza bace bazamuka ku bace kuri ILDP Nyanza bace kuri Nyanza Visitor Center bace kuri Maranata ku Kinamba rero umwana kubigega ku Kinamba bace kuri Makeboz Factory bace mu Gakiriro bamanuka kabisa bace mu Gonzi abita kuri 40 Nyanza Market ubwo ni ku isoko rya Nyanza Kristo Umwami bamanuka kabisa bagamana mu Gakenyeri aho bita kwa bagere kwa Masinga kwa Musinga kubace kuri Materiday Gatsinsino bahite binaga kuri Dayenu Hotel ubwo wenda muze pasinyo atu kabukira amashusho yerekana uburyo igare zaba rikakamba ku musoro bagenda bagenda baritwara bafite uburyo biba bimeze umuriro waka ubwo rero sambiri ngo bazatangira gukina ubwo ngo hatangira abakina pine baro cyangwa se abamateri bano bo mu makaritsi nyine avuga tereka nigaragaze nkore agashya abo bazaba habaye hanyuma kandi babwira ko nubundi nyuma y'igare azaba igitaramo ari mu karere ka Nyanza kabisa aho abahanzi ndetse ku Nyanza ni ku gicumbi cy'umuco urumva abantu bazaba baganira n'iki n'iki hari muri stade Nyanza kugira amafaranga 1000 asanzwe yose ugiye muri VIP muri VIP 10,000 kuva ku isaha y'isaha 9 saa 9 kugeza saa 6 z'ijoro ivumbi rizaba ritumuka ubwo rero muzabe muri yo kugira ngo tudagomba kuzatuzanira amakuru twishimane cyose mu karere ka Nyanza ntuzagenda ari musiga ntuzajyanwe n'igare gusa kabisa kuko ushaka ko nzaba do ni dose uzaba tubariza ikipe ya karere ka Nyanza uburyo imeze uya bagomba kuduha kirakito Jean Paul kabisa ubusa ari yo Jean Paul ari yo cyo nari mu biruhuko amakipe amaze kubona azaba yigaragaza hariya asina dufashe genda kiramo n'amashusho asina tuzanira amakipe igare ryigaragaza hariya amashusho kabisa mudasobwa irambwiti kabisa turi kumwe ikipe bita Fly ubwo ni abanyamuryango ba Ferwasi irabihabaye Fly Cycling Club hakaza Cycling Club for all yuye Muhazi Cycling Generation hakaza Kigali Cycling Club hakaza Kayonza Young Stars Cycling Team hakaza Rezano Sportive do Rwamagana Benediction Club hakaza Karongi Vision Sports Center hakaza Nyabihu Cycling Team Sine Elimai na Bugesera Cycling Team ingini ikipe bagore specific cyane amakipe ari muri UCI yanditse muri UCI ni Benediction Ignite May Stars na Protouch urumva hakaza n'amakipe yatumiwe ni Musanze Cycling Club ibita MCC hakaza Twin Rex Cycling Academy hakaza Rukari Cycling Team Rukari si nkari Nyanzara Rukari ni Nyanza hakaza Impesa Cycling Club nayo imaze imigihe abasore cyangwa abagore Junior Women bazakora ibirometero 80 ya bazakujanzira no kubwiye ariko nibagera kuri Dayon Hotel bazahita bakomeza bace ku iposta bakusubire ILDP bace ku murenge wa Busa Samana bace ku iposta donc bazajya bava kuri Dayon Hotel bamaze gusoza rwa rugendo nababwiye bahite bamanuka bace ku iposta bace ILDP bace ku murenge wa Busa Samana basubire ku iposta bagaruka n'inyine bari bari bakore rap 5 bazazenguruka inshuro 5 niba ngo bamaze gukora rwa rugendo nababwiye bazahita bajya ku iposta ILDP umurenge wa Busa Samana iposta bazakora inshuro 5 bazatangira kuri saa 5 rero abagabo junior n'abagore elite
nubango na bakiri bato na bana ingimbi nabangavu ni ingimbi n'abakobwa bakuru bazakora note 93 bari yangabwiye nabangavu no ingimbi nababigize umugabo bagore bazakora note 93 bo bazajya bagera kuri Diane Hotel bakorerwa urugendo nabwiye ku iposta YRDP umurenge wa Busasamana no ku iposta bakora round 6 raps 6 urumva ko hazagiye yongeraho irap imwe ubwo rero ni gutyo ku SSI nibizabimeze ubwo ukamenya ko abatarugize umwuga bo bazakubita icyo bita kubita pini barusambiriza igitondo rwose urumva ko ubwo nugwera mu gitondo sambiri sambiri umureza wa kariya mu karere ka Nyanza ubundi rap imwe baravuga ko igizwe n'ibirometero 13 ubwo no kubita rap 6 wumva ni 39 ugateranya izindi byi 39 rap 13 ibirometero 50 na ubwo rero gare zaba imashini irira ibintu bimeze neza cyane hari mu karere ka Nyanza. Ubuzima bimeze neza cyane mu karere ka Nyanza nkeka ko nawo zabatubereye kuri 5. Hanyuma twereka dukurikire ubutumwa bwa Rwanda Form iTech ndetse na Malaika turagaruka mu kanya n'ubundi tutacyari mu kiganiro Sports Zone makuru y'imikino. Kukubiri no kubyuka n'imvune n'umunaniro. Rwanda Farm, imfura mu nganda zikora matera, tuborohereze kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm, z'ubwoko butandukanye kandi ziramba. Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza, uryama kuri matera ya Rwanda Farm. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Mwese mukoresha ikoranabuhanga, tubafitiye inkuru nziza. iTech yabazaniye system ifasha muri education management mu bigo bya kaminuza, amasegonderi, primaire ndetse na y'incuke. Ifasha mu gukora indangamanota, kwishyura mukoresheje telefoni cyangwa banki bigahita biboneka muri system, kumenyesha ababyeyi igihe umwana yagereye ku ishuri ndetse no kohereza abantu SMS zibamenyesha. Tubafitiye kandi system ifasha abafite inzu nini cyangwa nyinshi zikodeshwa kuboherereza fakture y'ukwezi ndetse nayo bagezemo muri system no kuri telefone, hamwe no kwerekana nyir'inzu ibyumba bikodeshwa n'ibidakodeshwa. Namwe mwese mushaka gukoresha ikoranabuhanga mu byo mukora, nimutugane kuko tubafite ibisubizo by'ibyo mumaze iminsi mwibaza. Dukorera ku Muhima hejuru ya Kenkayori Beta hafi ni posta, aho ku bindi bisobanuro wadusanga kuri izo nimero. iTech, be smart, choose smart. Ngo rero nyine urumva ko turi kumwe na Tirongo agiye batandukanye. Sorry, reka twiga amakuru acu tuyakomereze mu gihugu cy'Ubugande. Nabonye abakinnyi babo bagomba kujya mu gukina cami, ariko indirimbo y'indirimbo z'igihugu bagomba kuba urabona kuri Saint-Etienne bavuga bati bimeze bite bose ba Ibrahim Orit bavuga ati ibintu bimeze bite kavuga ariko ni keza kuko ni barimo abanyarwanda nubwo baba yizi njye hari abakinnyi b'abanyarwanda kino n'ekipe nasiyonali nshobora guhita mpagarika nambwira ati muyiririmbe turebe Panya bita Milton Kalisi wo mu Rwanda se wifashe hasi ku myanya nase bamubaze bo mu Rwanda oya nukuri kereka bari abaturuka hanze singaho negaramye bakina hano imbere ntago bishoboka barabose ndiye se barabosa bi nta mu Rwanda sawa nyina nese ubwo ngo barimo batatwariganye ni gute nabanyitse batayize bandese abarabo twiganye tuba manzi nitwize ku buso urayize nimba bereza igihugu wabihamya kuyize ayize nabibazwa kabisa igitero cya nyuma gitangira gite Mensier Serge igitero cya nimba bereza igihugu ni gute se igitero cya nyuma bite njye ngwiri kumbira gutyo urukumva ntagaruka nase nuko kunyisha ndimba bereza igihugu nuko kuba bigisha abana nyine wombwe kuyize wombwe kuyize ndirimbe bero ku gitero cya nyuma ngeze ku cyanyuma oya iyo yize ugomba kubiza ifite ibitero bingahe bine ifite ibitero bine mu bitero icyanyuma gitangira gute nayo wabasha mwashi oya nayo ibashe yose abo mpamvu wowe nka bukiri igitero cyanyuma uko gitangira hari bindi aya reka tuvuge amakuru y'imikino katuvuga amakuru y'imikino ariko indirimbo yibariza igihugu mu Rwanda ubutayiza kine ikipe y'igihugu ababizi neza ko hari agomba kwiririmba cyabari exactly
cyaba ari ikibazo cyane. Urumva rero mu gihugu cy'abagande bo barafasha umwanya bari babafata umwanya wo kugenda biga iyo ndimbo berezi igihugu kugira ngo ndazasohokera igihugu neza kandi bameze neza cyane. Amakuru acu y'imikino reka twe tuyakomereze muri champions zigiye zitandukanye ku mugabane w'Uburayi twihuta cyane. Ikipe ya Leeds ikipe ya Manchester City ibitego bitatu kuri kimwe. Ikipe ya Manchester City nk'uko nari nabibabwiye mvuga nti angahira kubitwa ibitego byinshi cyane kubita ikipe ya Leeds kabisa iwayo. Urumva ni nako byagenze. Anakuru ikipe ya Man City yaje gutsinda ibitego bitatu, ibitego cya Rodri, bibiri bya Haaland, bituma Haaland agira ibitego 20 mu mikino 14. Bamukoreye ari kuri joro. Nacyo. Baruka kusaba niba akorera. Kuko Jack Grealish yaje ndi ikipe yose akamuha. Grealish ngo bagiye no kumutiza by the way. Baba bafite ikibazo. Bagiye kumutiza mu Haaland. Bagiye kumutiza mu ikipe ya AC Milan. Yes, ni umukino wabaga hanyuma rutonde rwa shampiyona uko ruhagaze n'ubundi ruyobowe n'ikipe ya Arsenal n'amanota 40 mu ikipe ya Manchester City 3-5 n'ishuri rutonde kabisa hanyuma Manchester City ifite amanota 3-3 ikipe ya Newcastle 3 City 3-5 Newcastle 3-3 Manchester United 29 Liverpool 25 kwa gatatu Brighton hanyuma Wolves ifite amanota 13 Brighton 28 haramunogaza eyi baba Southampton irashize irarimbutse wanyuma n'amanota 12 mu kino 13 yatsinze 3 inganya 3-10 rimwe na bitego imaze gukina ibitego bigana mwenda bitego 16 biranga n'imikino imaze gukina notega mu Forest tumwe na bitego 22 ni makipe afite umwe n'ibitego byinshi mugiye Manchester United yanjye ariko uzi kwemeza nacyo izimenye mu Rwanda Nottingham yacu yarazamuze umwanya wa 15 cyane hanyuma Spurs subirayo Westport Torita Southampton rero hanyuma rero muri championnat y'igihugu cy'Ubufaransa muri league yana bagenda gakira imikino igitandukanye aho Crene makinaga n'ikipe ya Lille biritsira ikipe ya Crene ibitego 2 ku busa mu ikipe ya Monaco nayo kinaga n'ikipe ya Auxerre bigoranye cyane ikipe ya Monaco itsinda ibitego 3-2 ikipe ya Paris Saint-Germain yaje kwitwara neza itsinda ibitego 2 kuri kimwe ifite ikarita y'umutuku ya Neymar Mbappe yitwara neza ndetse na Marquinhos mu gihe rero muri La Liga Santander no munsi hari imikino igiye itandukanye muri La Liga Santander hari imikino no igiye itandukanye aho ikipe ya General nazo gukina n'ikipe ya Rayo Vallecano ikipe ya Real Betis nazo gukina n'ikipe ya Athletic Club mujye kandi ikipe ya Atletico Madrid nazo gukina n'ikipe ya Elche niyo mikino iri buze kuba kuri uno munsi hanyuma rero uwitwa Gakpo abaherekanywe muri Liverpool cyane muze kodi Gakpo kabisa baravuga bati bimeze bite ko watsinze imikino 14 watsinze igitego 9 ugatanga assist 12 bimeze bite ntago waza ukaturebera ko Diego Jota ndetse na Robert Firmino abantu neza byane bitameze neza dore ngo rero yaje akaba aje gufatana na mugenzi uzageza 2028 w'umunyahorandi Virgil van Dijk yaguzwe 37 cyane ariko washyiraho na Madonna bikazagera 44 hanyuma uwitwa sura ni babahenze ntago babahenze ntago babahenze karamera akwiri nka miliyoni kuva muri PSV ukaza muri Liverpool babahenze agomba kurya 25 hanyuma ikipe ya Paris Saint-Germain yongeye amasezerano witwa Marco Verratti my best midfielder kugeza mu mwaka 2026 eba nagomba kudingisa ariko ni umudo ni umukasera ni muzima amajyateri kabisa sizishize yaranzwe n'imvune n'iki n'iki ariko yiseza anagira n'ibyago ikipe y'igihugu aranywa umuntu akaba yarawunyereje sha na ba Modric hari mu gikombe cy'isi ari gukina umupira uryoshye na ba Donnarumma mwiza aya yarawunyereje sha ba Jorginho Marco Verratti umwana w'i PSG karara mu gihugu cy'Ubutaliyani hanyuma mu kumugabane wa Amerika twerekeza n'undi mukino w'amaboko wa basketball naho ariko byari bimeze muri NBA bawudingisha nijoro NBA bawuteye kabisa ikipe ya Golden State Warriors yatsindaga urumva nyuma yuko rero mutaramu yavunitse bita Stephen Curry ariko ntabwo biri kubuza yerekana amafaranga ikipe abiri ikipe ya Miami Heat yatsindaga Lakers 129 ikipe ya Wizards itsinda Phoenix Suns 127 ikipe ya Detroit Pistons na Orlando Magic match aba imirwano ikipe ya Pistons yatsindaga Magic 121 mu gihe Hawks yatsindwaga na Brooklyn Nets 108-107 ikipe ya Chicago Bulls yatsindaga Milwaukee Bucks 119-113 mu gihe New Orleans Pelicans yatsindaga Timberwolves 119-113
umunani amanota yagiranye cyane mu gihe cyo nkora nabwiraga ikipe ya Golden State Warriors yatsindaga Utah Jazz amanota 112-107 Sacramento Kings itsinda Denver Nuggets amanota 127-126 inota rimwe gusa ryabaye ikinyuranyo. Yes, ubwo rwego amakuru yacu y'imikino reka dushyira akadomo ayuno munsi ahangaha hanyuma reka dushimire twabanye bose mu makuru y'imikino tubashimire kabisa bamuherere hose kuba mwafashe umwanya wanyu mukaba mwari muri kumwe natwe mu mpande zose ziye zitandukanye hanyuma nawe reka ngushimire Saddam. Urakoze cyane Serge. Tunashimira nuna Pasolo uri kubanga bw'ibyuma amashoso agenaga bagerera ku gihe kandi akabagerera neza ni Pasolo baga abiri inyuma. Twebwe rero tuzagaruka ku munsi w'ejo ku isaha 7 n'ubundi kujya ku isaha 7:55. Reka twe dusigemo ubutumwa bwa Matera Dodoma na Canal Plus naho butaha. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Megan in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Ibirori birakomeje kuri Canal Plus yoherwa na gahunda zishimishije filme zigezweho filme zakoreye mu Rwanda kuri Zatu TV nzumvire mu buzima bwanjye ucinzira yawe nanye ncinzira yanjye she ni ibirori by'imisi mikuru imikino ya Boxing Day muri Premier League hamwe n'igaruka rya Ligue 1 ndetse na La Liga utibagiwe kandi n'irushanwa rya CHAN muri Mutarama 2023 kugeze tariki ya 26 Ukuboza gura decoder ya Canal Plus ku 5,000 gusa maze ukorerwe installation ku yandi 5,000 si ibyo gusa kugeze tariki ya 31 Ukuboza gura abonema yawe maze uhite uhabwa iminsi 15 ureba sheni zose za Canal Plus.